titu awon eyan lo wa nbio ko nseru bu ase sori omo ya mi no dey follow them talk say na grace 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 pa ya ara grace ya ajitu birashoboka ko wabuze inshuti zawe cyane cyane abagitsina gore bakunda gutumirwa n'abasore cyangwa abagabo babakire bakomoka mu gihugu cya Nigeria kugira ngo bajye kubasura cyangwa bajyane gutembera ahantu hatandukanye mu rwego rwo kwishimira ubuzima cyangwa se ibyo benshi bakunze kwita kurya ubuzima. Ibiri muri iki cyegeranyo bishingiye ku nkuru yatangajwe n'uwitwa Don Bull, niyo mazina akoresha ku rubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter. Hello. Hello, muravugana na ST Motors. Twifuzaga kugutuma ku nshuti ndetse n'abavandimwe ngo ubabwire ko nta handi mu Rwanda wasanga za modoka zigarira imitima ya benshi ku isi uretse wacu muri ST Motors. Ubibutse kandi ko yaba Hyundai, Kia, Chevrolet ndetse na Benz zose tuzibazanira kandi mu gihe gito cyane. Ibigo by'amashuri, amakipe y'umupira ndetse n'ibindi bigo bitandukanye babwire nabo basezerera imihangayiko yo guhendwa bakodesha imodoka kuko muri ST Motors tubafitiye amabisi manini ndetse n'amavani. Agasha rero nuko guhera ubu mutazongera guhangayikishwa no kubiciro bya essence na mazutu byazamutse kuko muri ST Motors twababoneye igisubizo kirambye. Ubu tubazanira za modoka zikoresha amashanyarazi kandi ibiciro byazo ni nk'ubuntu ndabarahiye. Nawe rero nutinde kuza kwihahira yawe muri ST Motors maze uheshe agaciro amafaranga yawe usezerera burundu guhora uteza amaboko usaba lift. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira maze tukagufasha. Igihe kitari gito izina ry'igihugu cya Nigeria riri mu mazina avugwa cyane hirya no hino ku isi, ahanini bitewe n'ibintu bitandukanye birimo iterambere ry'umuziki w'abahakomoka. Usanga amazina yabo arimo yamaze kwigarura imitima ya benshi, harimo nk'abitwa ba Burna Boy, Davido, Wizkid, Rayman ndetse n'abandi. Si umuziki gusa wazamuye izina rya Nigeria kuko n'uruganda rwa sinema narwo rwashyizeho ibuye ryarwo mu kumenyekanisha iki gihugu binyuze mu mafilime yabo. Ariko kandi nta nubwo wakubagirwa ruhagoye muri iki gihugu usangamo abamazina akomeye guhera kuri JJ Okocha wa kera ukagera kuri Victor Osimhen uri mu bagezweho muri iyi minsi. Gusa ariko inyuma y'ibyo twe tubasha kureba haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru hari ibindi bidasanzwe ngo nabyo bishobora kuba bikorerwa muri Nigeria ndetse bigoye kumvisha ibitekerezo bya muntu. Ni ibintu mu ruhande rumwe umuntu ashobora gukeka ko ari byo muri za filime za Nollywood, ariko kandi ngo ku Banyanigeria bo babifata nk'ibisanzwe nk'uko umuntu yaza akakwiba telefone. Bikunze kuvugwa cyane ko Nigeria ari kimwe mu bihugu byashegeshwe na ruswa ndetse iki gihugu ngo kikaba kimwe mu bituwe cyane muri Afrika, ari nabyo bigarukwaho cyane nk'impamvu ituma umubare w'abashomeri muri iki gihugu uba ari munini. Uko kugira abashomeri benshi ngo nibyo bituma bamwe muri bo batagira umuhate wo gushaka icyo gukora, ahubwo bagahitamo kwishora mu bikorwa byo gushaka amafaranga mu buryo bunyuranije n'amategeko bifashije inzira z'ubutekamutwe bukorerwa kuri internet, ibyo bakunze kwita scam. Izi nzira z'ubutekamutwe bwabo akenshi usanga zikoreshwa hifashishijwe amafoto na video bigaragaza abasore b'uburanga baba bagendera mu mamodoka ahenze cyane bagaragaza uburyo babayeho ubuzima burengeje kuba bwiza, mbese mu mvugo igezweho ubu wabitabajeje tafaranga. Ni abasore bazwi ku izina rya Yahoo Boys, bagira imibereho itangaje cyane. Hamwe ushobora kuba uri gutembera nko mu cyaro kimwe muri Nigeria ugiye gutaha nk'ubukwe ukabona imodoka nziza y'agaciro iparitse ahantu ku macumbi aciriritse cyane, ariko ukaza gutungurwa noneho birengeje iyo ugeze muri bwa bukwe mu cyaro maze ugasanga abageni bari kubahundagazaho inoti nyinshi z'amafaranga. Si mu cyaro gusa habera ibi kuko no mu bice byo mu mijyi nko mu tubyiniriro usanga aba basore baba bahafite ijambo cyane bitewe n'uko baba bari kugura inzoga nyinshi kandi zihenze bakazisangira n'abantu. Akenshi iyo bamaze gusinda gusanga badaterwa isoni no kuba bafata za nzoga zihenze bene ako kageni maze bagatangira kuzogesha imirimbo yabo nk'imikufi n'ibindi.
aho birushaho kubera gahebuzo nuko iyo myitwarire y'aba Yahoo boys itagarukira gusa mu birori no mu tubyiniriro kuko bagera no mu nsengero zimwe na zimwe zaha muri Nigeria. Benshi mu bamenye iby'aba batubuzi ba Yahoo boys maze bakabegera bashaka kubabaza impamvu bahisemo kuyoboka inzira y'ubuteka mutwe ngo igisubizo bakunze gutanga kiba kigira kiti nta munezero cyangwa icyubahiro umuntu yagira igihe cyari cyo cyose ari umukene. Muri iyi nkuru twibanze cyane kuba muri Nigeria kuko niho aba bateka mutwe bakize kurusha abandi muri Afrika kandi ubwo buteka mutwe bwabo ngo ntabwo bajya babukoresha ku bintu bito kuko iteka baba bashaka hari ubutunzi bwinshi bubafasha gukomeza kwibera muri bwa buzima buhenze nyamara ari nta kandi kazi bagira. Umwe muri bo wanamenyekanye cyane ndetse dushobora kuba twavuga ko ari we mukire ubahagarariye n'uwitwa Ramon Abbas uzwi ku mbuga nkoranyambaga ku izina rya Hush Puppy wagerageje gutekera imitwe imwe mu makipe akina muri shampiyona yo mu Bwongereza aho yari agiye kubatwara agera kuri miliyoni ijana z'amayero ni ukuvuga asaga miliyari ijana z'amafaranga y'u Rwanda. Gusa ku bw'amahirwe ye make kuri iyi nshuro ngo ntibyamukundiye kuko yahise afatirwa i Dubai. Ushobora kwibaza ibanga abateka mutwe bakoresha kugera ku rwego bashobora kwinjirira ibigo bikaze bakabikuramo amafaranga bifashije ubuteka mutwe bwabo. Bivuga ko kugira ngo aba basore babashe kugera ku ntego zabo ngo bifashishe amayeri ateye ubwoba bakura mu mbaraga z'umwijima zisaba ko bakoresha ibitambo bya bimwe mu bice by'imibiri y'abantu cyangwa inyamaswa kugira ngo bibazanire ubwo bubasha. Ubwo bubasha rero cyangwa se izo mbaraga ngo nibyo bibaha uburinzi ndetse bikabahesha guhirwa mu gihe barimo baratamba ibitambo. Icyo gihe bamaze gutamba ibyo bitambo ngo nibwo batangira koherereza abantu ubutumwa ari nako kandi hari indi migenzo baba barimo barakora ku buryo bwa butumwa bugera ku muntu bufite imbaraga zo kumwemeza ibyo bashaka. Aha niho uzasanga nk'urugero umuntu bamwandikiye bamubwira bati ohereza amafaranga maze nawe agahita yohereza nta kuzuyaza. Kubera impamyi baba bafite yo kubona ubutunzi bw'umurengera nyamara ari abanebwe cyane ngo bigera naho bashobora gutanga ibitambo by'abantu bitwaga ko ari inshuti zabo magara cyangwa se abantu b'inkoramutima zabo. Bitewe n'uko iwabo muri Nigeria ngo bitakiborohera kubona ibyo bitambo aba bateka mutwe ba Yahoo boys ngo bahisemo umuvuno wo kujya bakoresha abakobwa bo mu bindi bihugu aho babahamagara bakabareshya bifashishije ibya mirenge nk'amafaranga n'ibindi byinshi maze nabo bakava mu byabo bakagenda nta kureba inyuma nyamara batazi ko bari kwegereza amajosi yabo ibyuma bityaye bigomba kubakata imitwe ikajya gutangwaho ibitambo. Urugero rwa hafi n'urwiherutse kubera muri Kenya aho Abanyanigeria babiri bashyizwe mu majwi cyane yo kuba aribo bishe umukobwa w'imyaka 20 witwa Rita Wayne bishe bakasa umutwe aho bari bakodesheje icumbi ahazwi nka Kasarani mu mujyi wa Nairobi. Inzego z'iperereza muri iki gihugu zivuga ko aba Abanyanigeria babaga muri Kenya mu buryo bunyuranije n'amategeko ngo bishe uyu mukobwa bamukasa umutwe maze barawutorokana. Uretse kuba aba ba Yahoo boys bakata ibice by'imibiri y'abantu bakayitangamo ibitambo ngo uyu mukobwa batumiye agize amahirwe ntibamwice aba basore ngo bamukoresha imibonano mpuzabitsina nk'irindi banga bifashisha mu mayeri yabo ku buryo iyo babirangije ngo usanga rimwe na rimwe wa mukobwa hacamo iminsi mike maze agata ubwenge agasara. Hirya yabyo ariko ngo hari n'igihe badahitamo kumusambanya cyangwa se kumwica ahubwo bagahitamo ko uwo mukobwa agomba gusambana n'imbwa zabo nabyo mu rwego rwo kubahiriza imigenzo ibaganisha ku butsinzi bw'ubuteka mutwe bwabo. Ibi byose aba ba Yahoo boys bavuga ko bamaze gutanga aba bakobwa nk'ibitambo bibahesha insinzi n'amahirwe yo kugera ku byo bifuza ari nayo mpamvu ngo uzasanga ntacyo baba bitayeho iyo barimo barabaga aba bantu. Ngibyo nguko ibivugwa nk'ibanga ryihishe inyuma y'ubutubuzi bw'umurengera bw'abateka mutwe bo muri Nigeria bazwi nka Yahoo boys. Guhabwa izina Yahoo boys ngo byakomotse ku rubuga rwa Yahoo rwari muzigezweho mu kohererezanya ubutumwa kuri internet ahagana mu mwaka w'2000. Bivugwa ko ibi bikorwa bigayitse ngo babikomora ku bandi bateka mutwe 419 bahozeho kera muri iki gihugu cya Nigeria aho ngo babitangiye batekera imitwe abanyamahanga bazaga muri iki gihugu bakabasaba kubaha amafaranga make babizeza ko bazabahindura bahirwe mu gihe gito.